Amafaranga y'iyi minsi gararyoshe, man, kugeza n'aho umupira nambaye ngo ucuruze. Uyu barama mangahe? Barama 3500, kongeraho kuri 17 mfite, biraba bibaye 25. N'inzara imeze nabi tu. Umuntu araba afite amafaranga angana utya ntanarye koko? Hari akamamba nari mfite nyine, reka mbe kugira. Salamu. Meze ngutyo. Wavuga se urukurya? Uracyacyo wavuze. Ako man, ubundi muvuye he? Bashinzwe? Babakiriya beza. Hano mfite agapira ndi kugurisha, man. Si keza se to? Agapira keza kaboneye rwose. Agapira? Ubwo, iyi. Bakabonye. Hano hari 20. Ambara turebe uko karagukwira. Katari 20,000. Nyine ambara turebe ko karagukwira, hasigaye tugire iki? Ese man, munkure ahangaha kuri ubu bwana. N'inzara ufite. Umutima. Ese gute wabaye? Ati nanjye nguhe. Namwe, Ese gute wabaye? Gute? Gutyo nk'umuntu urwaye. Yewe sha mwana, byihorere, nararwaye ndanoga. Ubwo si nuko nkuba barankubye amazi, umva amazi yari ari umweru ahinduka amaraso. Abantu. Barakukunda ufite amagara. Amaga gusa ni n'amagaragamba ahubwo. Bitoroshe. Sha ntabwo byoroshe, mana. Ubona Ahubwo n'umusatsi gwarahagaze nk'ubwo bazungu. Sha byihorere, wowe kutaje. Natwe bikaba byaratubabaje cyane. None se ko mungiriye impuhwe wagira murane? Izi ni impuhwe. Ubone, Ahubwo urama ngahe? Reka ibyo ngibyo tubivemo. ubone. Karaboneye akangaka byo, urama ngahe? Aka Ii, nta mifuka gafite. Nta mifuka gafite se? None hari icyo utakamo, ushaka utakamo. kubikamo, uzajya ubika mu ipantaro. Ahubwo gira vuba vuba amafaranga, man. Amafaranga. Nta mwanya. Nabuze kugaruka. Udashonje ntabwo aririra ngo. Hano ntacyo uri kubura. Umpe 18. 18. Inka se tugiye None murama ngahe? Umucuruzi aravuga, umukiriya akishyura. gushaka 2. 2. Umuntu kwirirwa arashakisha. Kuramo vuba. Akosha ntabwo mwari mwagira kunyishyura mwa. Ari ikibuga. Shazana. Ariko nanjye agatambaro hano twahita tugacomora nyine. Mwana gira mwana. Ko mugiye mutanyishuye mwa. Ntabwo nabyemera. Ntabwo muzaza muza gutesha abantu mu umutwe ngo mugire. Zana hano. Kuramo. Gira vuba. Gira vuba vuba. Oya nyine gira vuba vuba, njye nta bintu byinshi nshaka. Sha mugire vuba vuba. Umva ingo nyine, umva nyine. Shakuramo wapi nyine. Tugakuremo nyine. Cyo kuramo. Nyine murakuza. Kuramo mwana, kuramo vuba Mwana vuba. wambabaye. Ako se wakuramo? Ko mubabara. Shakuramo mwana, nate nafata igiti. Mwana mbabaye. Sha Igiti. mwana kuramo. Mwana mbabaye. Oya shakuramo vuba. Aka ko ni akande de. Gira vuba vuba, Zeba gira de. vuba vuba. De aka ko ni akande. Gira vuba vuba. Kuramo sevu. Kuramo mwana we, niko bigenda. Kuramo sha. Umuntu wamubwira ngo uramuzanira 2 yanga. Abirire mu mashu, gira vuba vuba. Kuramo niyo sha. Ni yawe. Kuramo, kuramo. N'ishati yawe. Kuramo vuba. N'ishati Kuramo yawe. vuba ariko. Reka reka. Ishati yanjye koko. Kuramo, ndakubwiye ngo kuramo. Cyangwa se uvuge nk'uhigiye. Kuramo. Kuramo vuba. Ntabwo ushobora gukuramo. Gira vuba vuba. Kuramo. Koko nigure. Ako se wakura? Gira vuba vuba. N'ishati nigure. Kigoryi. Nta ibintu by'iki gihe. Nta n'isoni ufite sha. Oya nta n'isoni ufite. Zana hano iyo. Zana, zana. Mwana, umva. Nge, umva, ngiye kugukubita ntabwo uzongera kujya kwiba ku isoko. Gira vuba. Byari biduhitanye agapira kanjye mwana. Yata ishati none kirembe. Ibigoryi bibaho, ndagazwa burya, nanjye nzaba umutubuzi. Ubu si barampamagaye cyangwa nzaze nyiyambariye. Seko na. Iyo nari mfite ko yacitse ku ikora kanze ne agapira nta nakongera kugacuruza mu isoko, gishobora kujya kuzana ibiswera nyina bikaba byanyicira muri iri soko ngo ni njye mujura kandi w'umucuruzi. Uyu mupira nawo share ubwo reka nze. Sha, reka ntahemwe, ariko ibi bikiriya byo muri iri ariko reka ngende nabi. Ayo we, ndanyishe cyagaswera inka nka mupenzi we mu nda. Ah. Iwe we ararya umugongo ajya narongoye cyagaswera. Lagos. Ayo we, ndanyishe cyagaswera inka nka mupenzi we mu nda. Ah. Iwe we ararya umugongo ajya narongoye cyagaswera.